So this is not from me. This is from God. Yeah. Love, bro. This is God. Nubwo byabaye ari nijoro ariko byari ibyishimo bidasanzwe mu mihanda ya Kigali ubwo Ashton Wall, Indian Ashton Wall ndetse na Ashton Small cyangwa se Uwizeye Enoke benshi muzi nka Kagarara bazengurukaga mu mujyi wa Kigali bagenda bareba ibyiza nyaburanga ari nako bagenda bahura n'aba content creator bagiye batandukanye. Ibyo byose byashimishije cyane Ashton Wall ndetse na mugenzi we Indian Ashton Wall. None se ahubwo Kagarara arakomeza kwiga nyuma yo guhura n'uyu mustar w'icyamamare ku isi yose ukurikirwa n'abarenga miliyoni 32 ku mbuga nkoranyambaga ze zose. Ahubwo se Ashton Small bimusigiye isura ki ndetse n'abanyarwanda muri rusange? Ese Ashton Small we yaba yahawe imodoka nk'abandi ba content creator bose Ashton Hall yagiye ahura na bakagenda baha imodoka? Amakuru ari kuvugwa se ko Ashton Hall ashobora kuba agiye kujyana Ashton Small muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byo bigeze. Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro. Bana natwe kandi ntibagirwe gukora subscribe kugira ngo tuzagicikanwa n'ibiganiro nk'ibingi umunsi ku munsi. Mu rukerera rwo kuwa gatanu isaha y'isa 8 z'ijoro nibwo Indian Ashton Wall ndetse na Ashton Small basesekeye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe bakiranwa urugwiro n'umujyi wa Kigali ndetse n'itangazamakuru. Wabonaga ko ari ibintu byari bishimishije cyane haba ku ruhande rwabo ndetse no ku ruhande rw'itangazamakuru n'umujyi wa Kigali. Nibwo bakoranaga interview n'itangazamakuru tutari butindeho bagahita bafata imodoka bakerekeza muri hoteli bagombaga kuraramo. Bageze muri hoteli bararyama ariko baryama Ashton Hall atarwambaye kuko mu gitondo yazindutse asaba Ashton Small ko yajya kumwereka iwabo akamwereka aho yakoreye za content zajyaga abona ku mbuga nkoranyambaga. Ashton Small nawe niyazuyaje kuko yahise ajyana na Ashton Wall ndetse na Indian Ashton Wall ajya kubereka iwabo ku ivuko, ari nako guhita bahakorera content yakunzwe n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga. Wabonaga ko ari ibintu byari bishimishije kandi biteye ubwuzu ubwo Ashton Wall, Indian Ashton Wall ndetse na Ashton Small bari kubumba amatafari. Ubona ko Ashton Wall yisanishije n'ubuzima bwo mu cyaro rwose. Wabonaga ko ari ibintu byari bishimishije kandi biteye ubwuzu aho bafatanyirizaga hamwe kubumba amatafari. Wabonaga ko Ashton Wall, Indian Ashton Wall ndetse na Ashton Small bose bari bizihiwe. Byanatumye content ikundwa n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abavugisha bose bifuza kuzaza gusura iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ubwo bakiva aho ngaho kwa Ashton Small bakomereje mu mujyi wa Kigali aho bagiye basura ibikorwa bigiye bitandukanye nka BK Arena, Stade Amahoro ndetse ari nako bagenda bahura n'aba content creator bo mu Rwanda bagenda bakora ama challenge agiye atandukanye. Muri ayo ma challenge twavugamo nka challenge ya push up aho Kagarara yagaritse abagabo ivumbi rigatumuka. Si iyo challenge ya push up gusa kuko harimo nka challenge ya Rutambe aho yakururaga moto ebyiri akazeza umwuka baza Ashton Hall zikamunanira zikamukurubana zigenda kumutura hasi. Yakomeje kugenda ahura n'aba content creator benshi bagiye batandukanye nka Yewe Bogart, Fils ndetse n'abandi. Bakomereje muri BK Arena aho The Ben yabaririmbiye indirimbo ya Thank You My God. Ashton Wall, Indian Ashton Wall ndetse na Ashton Small bose ukabona bizihiwe rwose bari kuyibyina. Ibyo bikagaragaza The Ben nk'umuhanzi mpuzamahanga. Benshi bari bamaze igihe ku mbuga nkoranyambaga bibaza niba Ashton Hall azaha Ashton Small imodoka nk'uko ajya bikora ku bandi ba content creator bose bajya bahura, ariko igisubizo cyari gitegerejwe n'abatari bake cyari gitanzwe kuri uyu mugoroba wo kuwa gatanu ubwo Ashton Wall yafungaga amaso Ashton Small akamubwira ati umva ko twakoranye challenge nyinshi ariko iyi ngiyo nuza kuntsinda ibya content creation ndahita mbihagarika. Ngo Ashton Small yahise atangira gutungurwa bitewe n'uko ari ubwa mbere yari yumvishe Ashton Wall amubwiye amagambo nk'ayo ngayo, nuko amufunga amaso aramubaza turatekereza ari ihe challenge ngiye kugukorera kugeza ubu. Ashton Small aramwihorera bitewe n'uburyo yari atunguwe kubera ko aribwo bwa mbere yaramubwiye ikintu nk'icyo ngicyo. Bamufungura amaso abona imodoka ya Kia Novo model. Yari imodoka nziza, imodoka yari idekuye cyane ku buryo na Kagarara nawe ubwe byamunaniye kubyiyumvisha ukabona amarira atangiye kujenga mu maso. Ashton Wall ahita abwira Ashton Small ko iyo modoka ari ye nta muntu bayirwanira kandi ko ibyo abonye ari bike ibyiza biri imbere. Bari kwibaza niba Ashton Small azakomeza amashuri ye nk'ibisanzwe cyane ko yari umunyeshuri wa kaminuza amerwe nasubire mu isaho. Ashton Small amubwira ko atararangiza amashuri na n'ubu ngubu akiri umunyeshuri wo muri kaminuza. Ashton Hall amubaza niba byashoboka ko yahagarika mu mashuri ye ahubwo agatangira kwiga kumutiva abatuye isi. Ashton Small byamusabye kubanza gutekereza umwanya munini ariko biza kurangira yemeye ko iby'ishuri agiye kubihagarika ahubwo agatangira kumutiva abantu ku mbuga nkoranyambaga bizanamwinjiriza akayabo k'amafaranga kuruta ko yari kuzinjiriza mu gihe ari kuba yarangije mu mashuri ye.
Benshi ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kwibaza impamvu Kagarara cyangwa se Ashton Small atigeze abwira Ashton Wall ikibazo cya Mitsutsu uri mu bibazo bitoroshye. Bakavuga bati ese Kagarara ntiyaba ari umudahambana wabanye mu bihe bikomeye na Mitsutsu, none Mitsutsu akaba ageze mu bihe bikomeye Kagarara akaba atamwitayeho? Mu by'ukuri nubwo ikibazo cya Mitsutsu gikomeye kandi kikaba gihangayikishije, ariko Ashton Small ntabwo wamurenganya, bitewe n'uko navuga ko aba content creator cyangwa se abantu bagiye bamufasha muri kariyeri ya benshi yabashije kubabwira Ashton Wall. Ntabwo bavuga ko kuba atavuze Mitsutsu ari ibintu ari igitangaza kirimo nawe ni umuntu yakwibagirwa. Benshi ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kwibaza bati ese Ashton Wall, Ashton Small ndetse na Indian Ashton Wall bazakomereza ko uyu munsi bazengurutse mu mujyi wa Kigali ndetse bakajya no gusura Kagarara. Gusa biri kuvuga ko uyu munsi bari bwerekeze mu karere ka Musanze bakajya mu Birunga cyangwa se bakajya gusura mu Bigogwe, bakajya kureba aho Kagarara yakoreye iriya content creation ye, aho yari ari kugenda ku ifarashi ari gutumira Ashton Wall. Nubwo wenda benshi badakurikiranira iby'imyidagaduro hafi ngibi bashobora kubibona nka content creation bakabona ari ibintu bisanzwe, ariko mu by'ukuri ntibisanzwe. Nyumva neza, u Rwanda rutuwe n'abaturage miliyoni 15. Ashton Wall akurikirwa n'abarenga miliyoni 38 ku mbuga ze nkoranyambaga zose. Ubwo urumva abakurikirana Ashton Wall ku mbuga nkoranyambaga ze zose bakubye kabiri hafi igihugu cy'u Rwanda kirengaho gato. Tekereza ariko umuntu wamamariza Ferrari ndetse n'izindi nganda zikomeye cyane hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gihe Kagarara cyangwa se Ashton Small yaba ageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agatangira kujya akorana content creation na Ashton Wall, byaba ari amata by'aya mavuta, kuko Kagarara akunda u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Byumvikane ko support yose yaboneka Kagarara yayifatanya n'abanyarwanda bagenzi, nk'uko bajya bakunda guca umugani mu Kinyarwanda ngo ujya gutera uburezi arabwibanze. Nta kintu cyashimisha abanyarwanda ndetse na Afurika yose muri rusange nko kubona Ashton Wall ndetse na Ashton Small bari kuzenguruka isi bari kuvuga ku binyamakuru byinshi bigiye bitandukanye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niba ukunze iyi video, like, share ndetse na comment kugira ngo ukomeze kuyifasha kugera ku bantu benshi. Ikindi kandi ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo tuzajye ucikanwa n'ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Tuzakomeza kugenda tubagezaho amakuru y'uruzinduko rwa Ashton Wall ndetse na Ashton Small ndetse na Indian Ashton Wall uko bizajya bigenda bikurikirana. Mwakoze cyane kubana natwe. Twari dutegereje